Man, nako ngo Vanessa. Umusayi Yewe, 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 man, shanzo Vanessa kandi nyamara umusayi urwego. Arakubaza Vanessa. Umusayi urwego. Nanjye kuvuga Manase, man. Vanessa ni mwiza, Vanessa aba ahantu heza. Akunda ko njyewe gutunze Vanessa. Sha, Nzovu, ndagukubita ni ukuri kw'Imana, nyamara Kandi navuze ko muraza Seti ni umunyamurenge wishwe n'inzoga. Seti ntabwo ari umunyamurenge, nta munyamurenge unywa inzoga baba Bya nyabyo se. Manase arabazi. Man, Nzovu, abana ye murasa niyo nimba Kariya kajwi kadutera umwaka. Kandi utuma kwita. Amafaranga Ubwo ugira. muba mwagiye mu rugo iwanjye kwa Masane. Umva nkubwire mugiye rero, kubunza ubugabo. buri munsi ujya utanga Ndakwiyamye ifoto wese. wasuye. Mwamutse muhe Inshuti rwego. yacu. Inshuti yawe gute? N'inshuti yacu. Mupfana iki? Mupfana iki? Ni mukeba wanjye. Mukeba wawe. Ntabagiye. Buriya njye ndamutse nanabimenye, namenye igihe bagiriyeyo, nabakubita umwuko w'ubugari, nkabakubita na Vanessa bakiruka. Umukozi wawe udahari. Ese urugo ni urwawe? Kubaza. Ariko ni iwawe. Urwawe se ni urwawe, we ni urwawe. Bakajombyemo ngo ni urwawe. Mbese urubamo? Mbese ntabwo ari urwe. Mbese urubamo? Ngo yazibeshye ajyayo none ase nk'urarayo cyangwa se ase nk'ujyayo Ariko niba ari ufite iwe amakuru wese kuruta- nkwere ngo aze ase nk'ujyayo niyo saa 6 za 7 z'ijoro zarajya cyangwa saa 1 ugaruka asa Muriya mwagiye nk'uwenda. Ariko uzi ko kurereye abana bagakura Yaretse kubarira se. bakajya mu muhanda. Yahise kubarira. Maze akamera nkawe. Ko yabataye bakajya kwa mukecuru, akamera nkanjye se, njye simeze neza. Ahubwo ari amafaranga uzafata, si uzafatira ngo ni miliyoni, uzijijisha ufate nk'400,000 ujye gushimira mama Sandrine. Ahubwo nzahita nshakamo undi mugore. Uwuhe mugore? 400,000 se? 400. 400 washaka Uwagwa umugore? 400 we ntabwo umuntu yakongera agasubirana nawe. 400,000. 400. Ay, urayafite se? Gaho yanyereke. Ese usibye ko mwebwe muri ibirara, muri ibyomanzi. Niba ndi icyomanzi kukurusha, ngende mbe icyomanzi. Uri cyomanzi. Sha, Nzovu, ntabwo ndi Ubuse ntabwo icyomanzi. uko babineho. Ubwo nkubwiye, nanjye ntubineho. Ntubineho. Ntubineho ahubwo. Ntubineho. Ibiki we? Ntubineho. Wowe nubineho ni ibiki? Ntabwo ari Ngiye ari kubana n'umuceri noneho. Ejo Amahoro n'amahirwe ku bakunzi ba Pasta Manase, abakunzi ba Nzovu, abakunzi ba Esteri batanu. Wowe uzi byinshi. Ibiki se? Uzi byinshi. Ibihe se nzi? Wagiye mu rugo Ahubwo iwanjye kwa uri Masandrine. ibinyabyinshi ahubwo wowe. Abanyabyinshi ni wowe, ndi umusiti noneho. Nyine. Uri umuki? Ngende umunyamurenge. Uri umusitimu ahubwo. Ngende umunya Uri umusitimu. Ndi umunyamurenge. Yewe. Ndi umunyamurenge. Ntabwo uri umunyamurenge. Ntabwo Nzovu ariko ngaho uru. Ndi umunyamurenge w'umusiti, umunyabyinshi. Nta munyamurenge ndabona ureshya uko. Wowe urabazi bareshya bate? Ese Bareshya ntabwo ujya bate? ubona nuzuriya ngo niba Ninde? seti ninde? Setura wo muraza. Setura umunyamurenge wishwe n'inzoga. Seti ntabwo ari umunyamurenge, nta munyamurenge unywa inzoga baba Bya nyabyo Manase se. arabazi, ni ukuri nta munyamurenge. Ntabwo tunywa inzoga. Banywa amata. Nanjye ndiwe. Banywa amata. Ni ukuri Nose kw'Imana. kuki uzinywa? Yewe, nuko nananiranye mu basiti no mu banyabyinshi. Sha, ahubwo uri umusitimu. Amasetimu niwe, abasitimu n'abiwanyu mu Ruhango. Rwose Esther na Dusabe basuye mama Sandrine. Twe Uriya twamusuye. mutima mwiza muwukurahe? Twe tugomba kumusura, nose Nzovu ko abatamusuye tugomba kujya Mwamusuye kumusura nk'iki cyanyu? nk'inshuti yacu. Nese njye ngomba kujya gusura abana Ese ko banjye? utajya ujyayo? Nese najya kujyayo Kuki utajya nkabikubwira? ubaha iposho? Kandi Nese baburaye? reka Ese? nese baburaye? Bigaragara ko baburaye. Nese mwebwe mwabahaye iposho ya iposho? buri munsi. Mwayibahaye? Nyine Mwe mwayibahaye? kubarera Mwe urabizi. mwayibahaye? Ninde? Ugiye kubahahira urabimenya. Kuri Nzovu se? Ariko ego sema. Yagiye kubahahira urabimenya. Nkokeje umugore wanjye, wotsa Esther, wotsa Dusabe, ndakwiyamye. Nzovu, uramufata ari kubikora. Yego ra. Ngo iki? Uramufata. None umunsi azafata ifoto yanjye akayishyiramo umwana wanjye. Reka reka, ntabwo bari barimo, nabasuhuje gusa abana bawe. Bafata amafoto. Ubu ubonye abana ba Nzovu bose. Man, Nzovu, abana ye murasa niyo. Kwiyamye kugira ngo abana banjye bajye kubaga ngo bareshya nka Nzovu. Yesu we. Esther arimo kubivuga. Genda. Esther arimo kubivuga. Urabivuze nyine. Njye mbivugiye. Urabivuze. Ndavuze abana ye Ntabwo murasa. ngo murasa, ntabwo ko mureshya. N'uwo muntu watera inda umuntu wese, umwana wawe aza ari fotokopi kabisa. Kuki wihakana bari abana wajya ubahahira? Ese abana banjye mbari ishuri ngira gute? Nzovu. Ibintu byose n'inkweto, nta nkweto inyuza Ivete naguze Ubwo ejo inkweto zazo ugura inkweto rimwe mu mwaka. Mwegende. Amafaranga Ubwo ugira. muba mwagiye mu rugo iwanjye ngiye kubunza ubugabo. Buri munsi ujya utanga Ndakwiyamye. ikosa. Wakajwi we, kwiyamye, ndakwiyamye. Hano bakoze ikintu Ndakwiyamye. cyiza. Icyiza cye Gusura. ibintu byiza gute? Dore amagi. So Nsaba reka kurakara. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Urakazwa n'iki? Esther Ubu abantu bagiye Esther agushyize hanze icyo kiganza, nta telefone ngira. Gute? Ndakwiyamye, wamabyiwe. Si wowe njya ubimubwiye. kuzakwishyikiriza. Manase bikubwiye. Mujya mu rugo iwanjye mukavuga ku bana banjye. Ni abana se ndabavuga? Ni wowe ubivuze. Yego. Ni wowe ubivuze. Si Ni wowe Manase, ubivuze. ni Manase umvanaho amagambo. Urarenga Manase. Ubuse se buri ku karubanda twagiye Karubanda kumusura. gute se? Nyine mwaramusuye. Mwaramusuye. Mwamutse muhe Inshuti rwego? yacu. Inshuti yawe gute? N'inshuti yacu. Mupfana iki? Mupfana iki? Ni mukeba wanjye. Mukeba wawe? Eh. Avuka mu kahe karere, mu hehe? Dufatanyije umugabo. Mufatanyije umugabo? Eh. Eh, nta kibazo mba mufatanyije Kugira umugabo. ngo ubyemere Wajyaga neza. unyihakana se? Reka reka, ariko rero Nzovu rwose. Oh, Mana, Nzovu, kuki bageze ku bana bawe? Abonye ko Abana banjye ndabiyamye. Ko nta kintu ajya abaha. Okay, noneho muzaye mubibaha, ndabikubwiye. Noneho izi ngegera Vanessa n'uyu mugore bajye baha abo bana, noneho babatangire amafaranga Hari y'ishuri. ikintu ubaha ishuri se? Ntabwo ujya wishyurira. Ninde? Wowe. Niwo wishyura se noneho? Se Nzovu, kuki uraka? Kwiyamye. Ubwo Vanessa na Esther nibo bajya kwishyura abana amashuri. Eh, uretse urayishyura. Mwaba diaspora mwe narababwiye. Ikosa Vanessa yakoze ni irihe? Eh. Ikosa Tugire akantu ku kandi dukuremo amahanga. Buriya Vanessa yinjirira mama wanjye, akinjira umugore wanjye mama Sandrine. Vanessa, ndakwiyamye. Ese ko yajya kubasura Ndakwiyamye. ni Esther n'uwimbwe nta nibyo narinzi. Ngaho. Ese buriya Nzovu yabasuye akabasiga agafuka k'umuceri? Eh. Urumva? Ngo iki? Mfite umunwa noneho. Ni uko bikubabaje. Bimbabaza. Kandi Ibiki? ukuri kuraryana. Bimbabaza ko kariya kajwi niko kadusenyeye abagore bacu. Ntabagiye. Buriya njye ndamutse nanabimenya, namenye igihe bagiriyeyo, nabakubita umwuko w'ubugari, nkabakubita na Vanessa bakiruka. Umukozi wawe Ese udahari. uruhare urugo ni Wajya urwawe. kubaza. Ariko Ni ni iwawe. urwawe se? Ni urwawe we, ni urwawe. Akajombyemo ngo ni urwawe. Mbese urubamo. Mbese ntabwo ari urwe. Mbese urubamo. Wese- Ngo yazibeshye ajyayo none ase nk'urarayo, cyangwa se ase nk'ujyayo. Ariko Niba ari ufite iwe amakuru wese kuruta- nkwereke ngo ase nk'ujyayo niyo saa 6 za 7 z'ijoro zarajya cyangwa saa 8 ugaruka asa Buriya mwagiye wenda mwajya kwicara muri ziriya ntebe, imva ziriya ntebe ese ari nziza. kwicaza hasi. Umva yakamara ngo zo waguze se. None se nazibwa n'iki ko zihari? Ubu nyine wagiye nyine mba nkubwire, niba ari mu rugo rwawe, uzasa nk'ujyayo, usa nk'ugerageza umere nk'umuntu ushaka kuharara, urebe bazagusohora. None dore ikintu cyaba Iki? hari ikintu cyababaje. None uravuga ngo Nzovu azibeshye ajyeyo, ubwo hari amakuru Ndetse akubwiye. sinjyayo. Ntabwo yararayo. Sinjyayo. Ntiyagera mu cyumba cya Sinjyayo. Masandrine. Mbuzwa n'iki? Wowe wakigiyemo se? Wowe Ngende wakijyamo. umugabo wa Neza Masandrine. ko icyo nkijyamo Njyewe nkakinjira. cyo gihe wacujyamo. Nkinjira. Wowe wajyamo ugakuramo inkweto ukagira amakuru bwanjye. Harimo supanete nziza cyane. Nyine ndi kukubaza, wari wajyamo ugakuramo inkweto ukajya Ndabiyamye. ku buriri bwanjye? Ndabiyamye mwa. Ndabiyamye. Uyu ni yamanjye. Ntimuzongere kumusura. Wajya. Ahubwo wese ngiye kumuhamagara Yicwa mu n'inzara. kanya. Eh. Yicwa n'inzara se Nyamara babonetse bamusuye gutya gusa Nzovu. Nta kintu bamuhaye. Harimo abana bane Ni amagambo muba mushaka mwama. Amagambo. Kakajwi ndakwiyamye. Ubushize wafashe umwana wanjye bita Elisa. Ntabwo yamusize.